nirwo rugamba rwe yego none katararu busa katirirwo busa katarwana na bamukeba nabandi bose urugamba rwe niruriye nkuko korode afite urwo nkuko nange afite urwanje so rero mu rwego rwa Pasteur Mutesi njyewe mpamya neza ko mutima wanje nirwo rugamba rwe ari magira gute arwana noneho arurwana ari umuntu uzwi n'abantu benshi ntabwo ari buje kurwanira mu mudugudu cyangwa muri karitsiye kandi baramumenyeye kuri social media mu rwego rwo hejuru bivuze ngo nubundi ibye bizarwanirwa hehe kuri social media ariko nirwo rugamba rwe kandi agomba kurwana akarutsinda Pastor y'umumama benshi bakomeza kumutera amabuye bavuga ko ibyari nk'inyigisho yajyaga yigisha ubu tatizigisha ahubwo yaje mu matiku ariko nkibaza ngo abantu bamenya ryari ko umuntu atakikorera Imana ubundi nta muntu wagombye kubimenya urugero rwo gukorera Imana ruzwi n'Imana se gukorera Imana no guhagarara mu rusengero ukavuga oya twari ntu bakorera n'Imana mutana bareba hariya ikindi kintu kiriho ntabwo urugero rw'umuntu akorera mu Imana rwamenywa n'umuntu ruzwi nawe n'Imana bari ngo bakoreraho Imana sibyo ariyo mpamvu ngero ruhande rumwe kuba umupasteur Mutesi wamutera amabuye rimwe ndabumva ndarako ndarabumva ijana ku ijana ko nicyo kibuga ariho ariko imbaraga z'abakurwanya n'ubwishyiga bakurwanya bigaragaza imbaraga ufite muri wowe Yes, reka mbasuze nongere mbere kaza mbifurize amahoro y'Imana nk'umuherere hose ku isi n'ibyo mugitondo nkwifurize igitondo kiza n'ibindi mugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza. Iyi ngiyi ni Zamuka TV ndetse na 5D TV. Uyu munsi ndi kumwe n'umuvandimwe Muvunyi. Muraho neza bwana Muvunyi. Kandi munsi kongera kugira umushaho kubana na Rivera Pastor Ntambabazi Jean Baptiste. Nubwo nta muntu ugivuga umusaza uyu munsi banyihanganire. Abirangije Pastor muraho neza ndaho ndashima Imana ndanezerewe umutima wanjye nta kibazo yego amakuru y'iminsi mwari mumeze gute makuru ni bisanzwe na burira bo gake urumwe mu bantu bajya basana imitima y'abantu ndetse uri n'umwe mu bantu bajya bavuga ijambo byibuza umuntu akagira icyo atoramo ako mbere ko nangira ikiganiro cyanjye rekanye tangira ni sengesho ubundi nkomeze ngire ibibazo n'ugiye kudusengera eh n'ugiye kudusengera aya munsi nago wasenga ubundi hari pastor none sa guhaye uburenganzira ya byaterwa sawa turagushimiye Imana turaguhimbaje banatwe muri kino kiganiro duha ubwenge n'ubuhanga n'ubushobozi uturinde kuvuga ibidakwiriye bisenya imitima uduhe kubaka iy'abantu benshi cyane Amen. Pastor mu minsi ishize hari ikiganiro twize kujya tuganiraho kijyanye na karande ndetse hari byinshi abantu bagiye bibaza muri comment hari nibyo abantu bagiye baburira ibisubizo wendi uyu munsi ndibuze kubigarukaho gatonya karande zibijyanye n'imiryango abantu benshi hano hanze barasenya cyangwa ingo ntizubakitse kandi ni wabaho baturutse bagasanga niko bimeze abenshi baribaza ngo ese karande yo kuba papa wawe na mama wawe batarabanye cyangwa mukuru wawe batarubatse ngo bikunde nanjye ndi murumuna wawe cyangwa ndi umwana wawe babyeyi bishobora kunkurikirana ya ibundi akenshi ijambo karande ni iki ni ibintu bikomoka mu gisekuru bikurikirana ahubwo mu bumwe ko ariho karande nziza na karande mbi iyi hari karande nziza kabona umuryango wose wagiye ugira amahirwe biturutse ku babyeyi hari ugushaka hari ugutera imbere hari ukugira ubuzima hari ukunezerwa kubona ari ibintu bizima hakaba n'undi muryango ubonaho byago bagira ngo byarabokamye burundu nibo batandukanye barwaye bahoramo ibibazo intambara kutavuga rumwe kandi ugasanga situasiyo y'ubamo isa n'iyiwanyu cyangwa n'iya bene wanyu niyo bita karande ubundi ushobora kuba nziza cyangwa mbi Sye gusa ko nta muntu ubundi umuntu wese ukusiye ko burya umusazi ntiyakwemera ko yasaze muriya nta musazi yemera ko yasaze kugera kari muzima rero karande ni kimera uyirimo nta bimenya yumva ari byo yagenewe yumva ari byo gena Imana yamuhaye yaba ari umurokora ati nta kundi ubwo niko Imana yabishatse ariko abazi mu kumenya imbaraga z'imyuka mibizi rwanya abantu bagambwa ati hoya ari ikintu gihari kuye gukosora
Pastor ari kintu kinere nifuje kuza gukubazaho abantu benshi hanga hanze bajya bakunda gukritikaho akenshi nkatwe byiza tukira abana hari igihe ukora nk'ikosa iwacu bakavanga narapfushije cyangwa napfushije mpagaritse wenda mu buryo reka mvuge mu buryo bw'umwuka cyane umwuka wera ubundi ijambo gupfusha isobanuye iki ya rero ijambo gupfusha ijambo kurupfu cyambere ni ijambo gupfa yego urupfu ishinga gupfa napfushije ubwo n'umuntu watakaje umuntu akava mu isi ariko bibiliya igaragaza neza mu byahishwe ngira ngo mu bice hafi bitatu aho ngaho kwa ngo nuko ngo ngo bafite izina ry'uko bari ko bapfuhagaze bapfuye bahagaze yego nuba gupfa umuntu ahagaze no kuba ntacyo kimaze kandi cyo ndakumarira umuntu urutwa nuko wagombye kubudahari yego yego none se nk'umukobwa ufite se na nyina ujya mu irogi bwo ntago pfushije uhagaze ufite umukobwa ariko se n'umukobwa afite umusore wishwe n'itabi n'urumogi n'iki n'amakosa akora umusore uramufite aragaragara ariko se uko ari muri mu gahunda z'umuco sidiriwe kubyumva ibintu byose yego naho navanga umuntu yapfushije ahagaze mvuga ngo yapfushije arakureba ariko ntacyo mumariye bitavuze ngo no mu rubyiruko no mu bagabo barahari umugore akaba afite umugabo ariko nawe byose umugabo w'izina mu yandi magambo cyangwa umwana w'izina cyangwa umugore w'izina ukabona umuntu yari yabuze uko yigenza akavuga ati ntabwo ari urugo rwapfuye ruhagaze mfite izina ko ruriho ariko nta bikorwa bigaragaza ko urwo rugo rugize gute ruhari rero ntabwo ari ku rubyiruko no kubakuze n'abandi bose birabana bisanzwe ku buryo umuntu w'umubyeyi afata umwana akamubwira ati aho kugira ageze twabaga turi nk'ahantu ngumva umuntu aravuze ngo kikoza ninjye mubyeyi wabyaye ariko napfushije mpagayitse ariko buriya nuko umubyeyi yigira kuriya ariko nawe yigenzuye mu bihe bya kera ibyo umwana mukorera birasa n'ibyo yakoraga burya simvuze ko ari ijana ku ijana ariko 80 ku ijana umwana ajya akora ibyo iwabo bakoraga ntabwo ari bose batanyumva nabi ntabwo ari bose si bose kuko uburyo nderwamo ni nabwo nzakura nkajyana mu rugo niba papa yarabwiraga nabi umugore we mama wanjye ntamuhahire ngira ngo niwe kuguhahira namaze kurwubaka bizakugora ko burya ibyo baduha uburere baduha nibwo twimukana mu ngo rero hari igihe usanga umwana akina udukino anyura mu macenga burya hari igihe umwana w'umusore cyangwa umwana w'umukobwa mvuge ntabwo ari bose anyura mu gahanda iyo wabigeze gucamo bihuta noneho kubera ko umubyeyi ageze mu rwego rwo gukora ntugaya bya bintu akumva birimo aramugaya ariko nawe hari udukino twinshi agize gute yakinnye mvuze ngo n'ubundi nabyo biba bimeze nka karande urakurikiranwa none se ariko banyumve neza ntabwo ari bo bose kuko umuntu abyara umuntu ntabwo abyara umutima umutima ni uw'imana burya ushobora kuca umwana akivukira akakunanira cyangwa nawe ubyiruka kananirana rero ntabwo wavuga ngo byose nyamara rimwe ngo nta pasiteri yagoranye n'iki nta muntu ubyara umutima umuntu abyara umuntu umutima ni uw'imana rero muri rusange ariko aho ku majanisha nubwo nta mibare nakoze yego ariko abana benshi bakunze kunyura mu nzira twabanje kunyuramo natwe tubasigira ya maraso yabo kuko wagiye gutera inda yiwe ariko waraye ahandi hantu ku ruhande yarudusi tekinike uruzi ko urufashe n'abana benshi cyane cyane bo muri afurika ukabajyana gupimisha DNA basanga babyaye abana babo ari bashaka gusanga bagira gute abana ngo kugira ngo disi umugani bigeze gucurahuza ngo abana abaturanyi babyarana abana basa ngo umwana w'umuturanyi ntumwe ibi buryo ushobora gusanga ari umugabo wawe oya ntabwo uvuga mu magambo bavanga abaturanyi babyarana abana bagira gute basa reka turekeraho rero ubwo abakuru babyumvise abaturanyi babyarana abana basa ikibashaka kurengura ariko urakiyumva
Ese aho kuba duturanye kwa kabya abana basa. Ahubwo ushobora gusanga umwe yarabyutse ndakaryama amenya ari biki. Umwe yaravutse? Umwe yarabyutse ndakaryama amenya ari biki. Ariko si kuri bose twavuga muri rusange. Rero ntabwo ari abana bapfuye bahagaze n'abagabo banabo n'abandi bose muri iyi singira ngo hari ibintu ubona. Hariho n'abarokore bapfuye bahagaze mu rusengero. Bintu burutse. Mega turi mu isi cyambere ifite umuvuduko. Isi dukeneye nk'amafaranga na yatana hari. Isi ugeze ariko se nkubaze hore. Karame. Amuvunye muri kumwe. Mugeze mujya kuvoma ahantu amazi yabuze ijeri kandi bitonze umurongo. Yego. Babonye uyavoma arayane aho yabona ruwe. Iyo tagize gutya hano ngo baragize gutya ntabwo bigireyo. Yego. Umwana muto wa mutumaka yakuyakurayo. Biragoye. Natwe rero turi gusangira utuntu duke bigatuma abantu basekuraniramo ingumi barwana byatari. Turi kwagonganira. Ariko ugeze uvoma aho nawe urabibona. Naravomye. Ahubwo si wacu nta mugezi tugira mu rugo twebwe tuvoma kuri kano. Ugasanga ibyeri kandi byatonze. Ni ku murongo. None aho yagiye none se haje umunyembaraga. Twese twegerayo. Kandi hakavama ni rero kubera isi iriho uburyo buke n'abantu bake mu buryo budasanzwe tubyigana ku kuntu ibonye ndetse hari n'ugusiza ko ufite ukuntu wamukubita ikintu akamanuka ariko ukatambuka birakorwa ugira akantu ukora. Ejo naganiriye n'umuntu umwe barizwe mu itorero rya DPR ndetse kabenshi basigaye bamuza kuvuga itorero barambwiye ngo mvuge idini rya DPR ambwira ko ariho hantu honyine kubyibuza iyo ushaka gukizgura kizwa ariko naho hantu hagaragara abantu bagira umutima mubi murwanira byose Imana yaguhaye nkibaza ngo nkawe wenda nk'umupapa uvuga butumwa abana bakizamuka mu murimo ko bavuga ko mu idini cyangwa mu itorero rya DPR cyangwa mu yandi matorero ya Gikristo impano bazirwanira kandi zinatuma bashobora kwicana niki kibitera kibazo rero ugiye kubyemeza uremeza gute ko ibyo bintu bihari bibwiwe nande naye mvuze ndavuze ngo niki gishobora kuba kibitera koko bambwiye uko bimeze ndavuga niko ko bishobora kuba bihari ariko bitanahari ntago memeranya nabo ko bihari cyabitahari ubwizo kuri itorero ADPR igende bamwe yego sinenda no kurivamo ahari abantu hose haburuntu runtu yego kandi ntazibana zidakomanya amahembe nese bagurisha isengero ni muri ADPR aho bafotora se bari ngo bakora ibyaha muri biro ni muri ADPR oya ADPR ni itorero rigari ririmo abantu benshi kuko tutarijemo mu rwego rumwe hari uwaje arwaye hari uwaje ajye kuririmba hari uwaje akeneyemo umukobwa hari uwaje akeneyemo umuhungu hari uwaje akeneyemo izindi opportunity hari n'itsinda ryaje rikeneye kwiyumvira Imana rigakizwa rero iyo umwe kimuzanye nk'urugero iyo umwe aje ahantu afite ikimuzanye akakibura yego cyangwa ntibamwemerere kakigeraho mu buryo bworoshye ashobora kuvuga ibyo bintu ariko nge mu myaka amaze amatorero menshi mbere muri za 48 narabyumvaga abaporo batongana abatibatiste batongana abantu baryana bose na ahari abantu haburuntu runtu ahubwo ikibazo cyo muri ADPR ni kimwe nuko twe tusa nkaho twari kuya abantu bagira ubwigenge buhagije mwivuga butumwa za mpano bya byumba bwa butayu noneho umuntu wese atangira kuba umuyobozi w'itorero rye rigufi yifiteho yego itorero rye rigufura ryumva ariyo afite nk'itsinda ry'abantu batanu barindwi akitwa Gege Mushumba ndi profete abandi bakisi batiza amazina bambabarire kuvuga iryo bino ugasanga bwa bwigenge barekuriye abantu ntihabaye ingamba zo gushyirana ku murongo w'itorero uko rikora none ugasanga icyo gihe nibaje bakamenya ko atari magendera ku mabwiriza n'imico akabaramu haramuhagaritse tu nta mikino ariko bamagarika ati oya barandemera ariko by'ukuri kuko urabona ibi byumba byose banabigwiriye nibyo bahoze muri ADPR n'abapasiteri benshi uri kuri bashinze amadini menshi baciye muri ADPR buriye ariko twe nta nubyanga niba umuntu yumva umuhamagaro urangiye yakagiye ariko siko tutavuga ibyo bintu byose ninde ufite impano ndo wayibujije kikorase yego mwamubaze ninde bafashe umuntu ngo ntahanure
Ninde yabujije kubwiza none sinye ikibazo kiba kiri ni ya mashamba arimo no kubakira batakimira kuyajyamo ni bya byumba undati gewe ndi profete nanye ndi mushumba undi rwaga ufite bashumba benshi hakaba bashumba bazwi n'igihugu bazwi n'ubuyobozi hakaba bashumba bazwi n'abandi bashumba hakaba n'abashumba bazwi naho basengera cyo gihe rero bakuvumbuye baragukagarika ariko burya nta mikino bagira nta jokes bazwi oya nta mpamvu rero ntabwo ari idini ni torero abantu bashobora kutazi gusobanura idini cyarike burya uzuka amadini ari make mu Rwanda Wano kwisa madini ni make. Kuri kunde basa. Idini ni Gatulika na Abayisilamu na Babahayi ni bari abafite abarotodox bafite amategeko atajya ahinduka. None se nk'igisibo ku Basilamu ni kibera rimwe. Kibera rimwe. None se bose ntibasenga mu rurimi rw'Icyarabu? Yego. None se abagatulika ijambo rya somwe Roma. Niryo risomwa hepfo yo. Kwisi yose ayaro bita ngo na madini ni amwe nayo nga agira amategeko adahinduka umuyobozi umwe kwisi adahinduka akora ibintu bimwe mu buryo bumwe mu rwego rumwe ariko sinibwira ko noneho amatorero naya nga agira ba representant nahinduka ka representant akavaho myaka idonda akava ugeze na papa va oya papa nabonye aguma cereka pfuye no ayo ni bitari amadini atajya hindura amategeko ntacyo wakora ngo uhindure ibintu byabo oya ntiwavuga abasilamu ngo barasenga mu kinyarwanda baza bashobora kukigisha ariko bazahurira kuri rurimi rw'Icyarabu nuvuga ngo uvuye iyo ngiyo uvuye bose bahurira ku Cyarabu mugatulika ku cyumweru ivanjiri yasomwe i Roma ni n'amabaruwa ni yasomwe aho hose ku isi yose nyazengo ni kwa orthodoxi bakora ni kwa bahayi bakora ni kwa Abrahamu bakora nako nabita baryo basenga za Buddha niko bakora so rera amatorero naya ngayo ububyutse ya Pentecost ba Adventist byose bari kuza akabara hindutse bakarahindutse agashinga irye n'iyo bita amatorero n'amadini amadini rero nta ADP rero ntabwo ari idini uko nta n'iki 10 namba gifite cyatuma ihinduka idini yes cyambere barahinduranye uri havaho akajya wundi ndagasenya ibyo abandi bero byo bashyizeho ibyo papa wo muri mwunga yashyizeho nibyo bizahora by'abasilamu nibyo by'abahayi nibyo abatodiste nibyo by'aba nandi madini ntabatodoxe nibyo nandi madini asenga shitani nuko ibyabo yavuze ngo gusenga bazajya bakoresha divayi ntago bazana umutobe ubwo nibyo ariko hari ikintu abantu benshi bakunda kwibaza kuki iri dini rya ADEPR akenshi rikunda gutenga abashumba mu mwiherero kuki rinatenga bamwe mu baririmbyi n'abavuga butumwa ritabamenyesheje kandi rya babona ahandi hantu bikaba ikibazo mwese ikibazo ni iki ikibazo ni iki Yesu akenshi bavuga ko babangamira ariko ubundi byakabaye byiza ko baguhagaritse byakabaye byiza ko baguhagaritse baguhagaritse wagombye kurindira akagukomora byakabaye byiza kongera ukabatizwa bundi bushya oya n'ibitoro ri guhagaritse wagombye kurindira bakazagusubiza kuri gahunda ukajya wagenda bitwaye iki se kandi ngo wubujijwe igaburo n'ibindi byose byera pasta neza kuki bari kubujije kandi ukajya kurifata handi ubundi wagumye aho urukemera ko bataguhoye ubusa baguhoye ibyo wakoze abenshi bakritika ko batahamagawe n'abantu ahubwo bahamagawe n'Imana nta muntu wemerewe kumuhagarika sabwo rero yahamagawe n'Imana nakomereza nta mvu yo gushwanya n'itoro nakomezanye n'Imana yamuhamagaye nari nyikomeje ndimo ndakubaza ngo abantu ko bavuga ko barahamagawe n'Imana nta pasteur yemerewe kuntenga nta n'umurokore mugenzi wanjye yemerewe kuntenga tuntenga nkandi ikimenyetso cyo kwerekana ko uri umukristo no guca bugufi wafata umuntu muri iki gihe ukamucisha bugufi pasta kuki bataca bugufi se use nta bantu bahagaritse bagatuza bagategereza ya kuguye ko yahamagawe n'Imana ubwo nyine azashya mu idini ry'Imana aho riherereye ariko nibundi mu rugo baguha aho mu itoro baguhagaritse kubera impamvu zinize wagombye kugira gute utegereza bikarangira ahubwo ukibaza ngo wa muntu wakira batenzwe we abikora mu rwego tekereza ko yabwiye ati nahamagawe n'Imana ariko uhamagawe n'Imana ariko ntago wagiye mu rusengero rw'Imana yubatse waje matmogiriza ya ADEPR yego
tuzareke ibintu byigenda uko byana batu bashobora guhagarika ubuse nkubaze nk'urugero rumwe abashumba bahagaritswe bagize ba volontaire abashinze amadini nibangahe harimo babakeya bayashinze ubwo nuko bahamaga kandi bagize gutese ibintu byose rega kami ka muntu n'umutima we sibyo kami ka muntu n'umutima we kandi bashobora guhagarika kuba bagiye kugabanya abakozi bashobora guhagarika kubera impamvu runaka kugira ngo tumwe turivugira ku bantu bashobora guhagarika kubera imyitwarire itari yo ubundi iyo uri mu itorero bashobora guhagarika utanasambanye utanibye ariko utagendeye ku mahame n'amabwiriza itorero rigendera ibyo twabonye bahagaritsemo zigira inshuti ibyo twabonye bahagaritsemo zigira inshuti yari yagiye kuvuga ubutumwa hanze ariko nawe biriya ntabwo ari iki bintu abanyamakuru muranshimisha hari ibintu mugenda muzanamo bitakabaye ngombwa biriya kuvuga ngo baramuhagaritse bigeze hari itangazo mwabonye ngo baramuciye baramukuyeho burundu ubwo yarabyivugiye yavuze ngo iki yivugiye ko ADPR yamuhagaritse atakemereye kujya kurya igaburo ryera afata iyo agiye gufata igaburo ryera warifata mu yandi madini yamuhamagaye bonaka akenshi bagiye kubwiriza muri za Noble Family handi henshi hagiye hatandukanye rero kubavuga ko ADPR yamuhagaritse atemerewe kujya no gusangira igaburo nabo aterana nk'umukristo ntibaza umushumba nka zigira inshuti yaje akavuga gutyo nk'idini rya ADPR twe abenshi turakritika tukibaza impamvu ibitera buri muntu wese afite ukuntu avuga ashingiye ku mubabaro umuntu uzafite ukuntu avuga ashingiye ku mubabaro we byorumva n'ibindi bindi uriya abanyamakuru ndabakunda cyane mwamwishakira inkuru ariko umuntu wese ujyanye n'umubabaro afite ukuntu asobanura ibintu bye ariko buri wese ngo biterwa n'umubabaro afite cyane umubabaro watera umuntu kuvuga ariko buri pasta reka wenda nkomezeho gatonya uwitwa Sugira Inshuti ari umwe mu batinzwe muri ADPR ndetse atengerwa rimwe n'uwitwa Sugira ndetse n'abitwa ba barakamfitiye ariko barakamfitiye n'uwese yari umuvuga butumwa muri ADPR ntabwo muzi uwo nguwo batengewe rimwe ndetse kugeza n'ubu ngubu ntibarongera gukomorerwa ahubwo byabaye ikibazo babonye uwitwa Theo bose babireba asa nkaho atenguwe akemera kongera kujya gusangira igaburo abenshi bagaruka kuri social media bavuga ko nabo bifuza ko buri gihe kizagera nabo igihe kizagera bikunde Theo ntibyatwaye umwanya munini gihe kiragera icyatumye baguhagarika uragenda ukagikosora ugasubira muri wa murongo icyo ntabwo ari ibintu birebire ku buryo nazigira inshuti gikomeje kuvuga ubutumwa umusaza wamushaka igihe afite umukozi w'imana twemera kuki mushyira muri ibyo bintu ni umuvuga butumwa kandi yavuze ko bamuteye buriya nkubwiza ukuri ibintu by'abapasiteri bo muri ADPR ntukabyitiranye n'abavuga butumwa basanzwe ntabwo mu buryo bwa administration abantu bakubwira ikintu cyose cy'imbere ndano kugitekereza kandi uzi ko nubwo ntayoboye mu nzego zo hejuru ariko nanjye nayoboyemo n'ubu ndimo rero hari ushobora kwitiranya bya Theo bakagira n'ubundi barakamfitiye Jean Claude ntabwo muzi noneho ugafata na Sugira wari umuvuga butumwa usanzwe bitandukanye n'urwego rw'abapasiteri yego buriya baramutenze wabona urwandiko kuvuga ngo ntakiri pasiteri iwacu mu mabwiriza yacu ntabwo umwe muyazi ubundi bahagaritse pasiteri hari igihe kigera gukuraho n'inshingano yo kwitwa pasiteri rero ukitwa pasiteri ntabwo uba utenze nta n'ubwo uba uhagaze yaba atarakwaka izina uba uri mu gihano runaka kizarangira runaka ubundi urabona ati kanaka ni umukirisitu se barabikora nk'uko hari abandi bambuye ubupasiteri barabikwambura rero ubundi ikintu cyose umuntu aguhagira gute arakikwambura rero mu gihe cyo ibintu rwose ko nta rwandiko ndabona ibyo bintu muri guhuza ni nko gufata ikipe mu cyiciro cya mbere cyangwa mu cyiciro cyakageranya na ni nko gufata ikipe yo mu bihugu byina ukayegeranya n'amakipe y'Uburayi ibyo umuntu umushumba wese muri ADPR agira uburyo abamo hari ibihano biri administratif hari ibihano bigendeye kuri etique na deontologie pastorale ibyo rero ntabwo ushobora kubishingaho ushobora kuba atari ugusinda atari ugusambana ariko hari ibyemezo runaka bafatira umuntu ku mpamvu za administration ariko bishobora kurangira any time sibyo bishobora kurangira any time ari ibyaha wakoze runaka bahita
kwereka ko bigenda so mureke umusaza wacu mwihorere n'umukozi w'Imana agenda umukozi w'Imana murakoze cyane kandi Imana imurinda hari kandi komeze mugire kandi umusaza uriya mugabo kandi zamukorera ntikomeye mukubaho kwiwe oya Imana izamushyikira kandi muzabibona Yes murakoze mushumba nangeze ikibazo none tukiri ku inosage zikunda kwera muri ADPR harimo ibintu ibikintu bamwe bajya bakunda kwibeshyaho ndagira ngo udufashe dusobanurireho ese doctrine zo mu itorero cyangwa se zo mu idini runaka wenda azihuzwa gute n'agakiza kuko benshi iyo babatenze nk'uko wenda bitewe n'ama no kwica doctrine z'itorero usanga hanze bamwe tubabonamo nk'abantu batagakiza urakoze kumbaza ikibazo cyiza ubundi iyo wishe doctrine bakwambura n'icyo wakoraga naho iyo wishe discipline y'itorero abaguhagaritse anyumvise ariko rero doctrine agakiza ibiki no nubwo ntari umuvugizi w'itorero yego nkaba ntashinzwe no kurisobanura nimuke kwibaza abanyirabyo ariko doctrine yacu izwi n'abenshi turazihuje buriya ni Imana imwe uko tubyemera iyo ubyishe n'imihango yabyo bigendana nabyo baraguhagarika bakanakwambura icyo baguhaye ariko discipline nagiye ntasabye uruhushya nagiye ahangaha nk'urugero nk'ubu tuvuge mfite nk'urugendo nenda kujyamo hanze muri iyi minsi mwivuga butumwa yego akavuga ati nubwo giye batampemba batari ko kuki bagi uracyagengwa na state rimo urabyumva numu pasteur wica uyu munsi agengwa n'itegeko rya ADPR kwitwa yarasinye umu pasteur muri ADPR ntabwo yasinyiye kuzahabwa akazi ngo yo hawa akazi ni urundi rwego ubugiyemo urumva rero iyo wishe discipline ariyo ya myambarire uko basaba uruhushya uko bashyingira aho ugomba kubikora imihango ibyo ugomba kwitwararika kugira ngo itorero rigire discipline yaryo itandukanije ibyo baguha igihano gito ariko iyo wishe doctrine y'itorero ko kuba washyingira umugore w'umudivorce bakabimenya kuba hari ibintu wakoze bitemewe kuba wahakanye inyigisho runaka baraguhagarika bagashyiraho n'urwandiko bakakwambura icyo baguhaye icyo baguhaye n'intebe n'izina bagize gute so rero ntahantu biba bihuriye rero agakiza ni Kristo ufite Kristo abakijijwe ushobora kwica n'iyo mihango cyangwa nkica discipline y'itorero ariko Kristo ari muri njyewe cyangwa ubwo ntubite bituma kujya confusion yego ushobora kuba nabuze uko nsaba urushya nkigendera nshobora kuba nakoze ikintu runaka yenda discipline itemera ariko Kristo we ntacyo tupfa nawe rero abantu barabikonfuzinga bakabihuza n'agakiza kandi kujya muri mu idini ntabwo bisobanura agakiza niko kera bibeshyaga ngo bisobanura gukizwa gusa bisobanura guhindura idini ukuri guhindura idini ntabwo ari agakiza abenshi bashobora guhindura idini ngo ariko gakiza ari nako guhinduka muri Kristo guhinduka ni uguhinduka umutima ushobora guhindura imyenda ariko ntuhinduke umutima uzaba wakijijwe ushobora guhindura ibyo urya ukakunywa inzoga ukanywa icyayi n'iki ariko ntuhinduke umutima ushobora guhindura aho wasengeraga ntuhinduke umutima gukizwa ni uguhinduka k'umutima w'umuntu rero umuntu wishyiramo ngo narakijijwe kuko yagiye mu idini ese ntiwari abakizwa gusa ahita nera regama nareze njyewe ndi mu bagenzi bajya mu ijuru nk'akundi umuntu avuga ati muri Kigali bose ni abakire kandi bose muri Kigali bose ni abakire icyo nzi cyo mu cyaro cya kure bazi kuri Kigali wese yagize bituye Kigali ahangaha ariko umusore wo mu cyaro ati nange ngiye Kigali nahita nyira muhaje mwasanze hari kuba mu itorero ryitwa ngo rirakijwe siko gakiza gukizwa ni uguhinduka k'umutima so guhindura uko wasokozaga so guhindura uko waryaga so guhinduka wambara ni uguhinduka kw'iki umutima kuko hari n'uwinjiramo ugasanga afite umutima mubi urutwa na wa muntu winywera ya yose agataha yiririmbira ati twanyoye twasinze ati iyo mbuze agatabi numva nagira gutya ntabwo ashaka kuyiririmba mu tuyorera tukarimbura akazi ariko yego nabura agatabi agatabi n'ibindi byose avuga n'akantu
ugasanga afite umutima urutaba mutwara bibiliya hano ugenda yihengetse harero kuko ari ikintu bibo twibombarika tukigira abamarika ni hatari rero guhindura idini no guhindura idini cyambere no guhinduka umuki umutima Pastor Jobundi abenshi bavuze ko nono ADPR igiye gusenyuka ngiguye ngibuza abakristo kufaga yarafashe icyemezo ikemera kwimika abashumbakazi sina wa pasteur ikazi ku murimo w'iteka abenshi bavuga ko itororo rishobora kuba rirangiye ndetse rigeze no mu bihe bya nyuma ndetse nta n'umuhamagaro kirimo nta n'abageni bakijya mu ijuru bakirimo dore ko mbere bavuga ko abageni bajya mu ijuru n'itororo rizajyana mu ijuru abantu mu ijuru ari ADPR nkibaza ngo kwimika umugore cyangwa guha imbaraga umugore cyangwa umwari kazi hari ikintu bihinduraho mu kujya gukorera uwiteka hore ngiye gukosora mpagaze ntuzagakata uzakarekere yego ariko nuko utazi ibiriya neza kwanza wowe nta nubwo byo muba Kristo ntago bizi neza bibiliya yaravuze ngo Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwadatagize gute atanyanze nta dini rijyana umuntu mwijuru haryo ryashinzwe nande akabasenga muri ADP vuba kare bajya mu ijuru bonyine bise ariko bavuga se nuko bacuritse ibiriya nibasome neza abandi turabaga yaravuze ngo ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwadata ntagize gute amujyanyeyo idini rifite irihe nzira ijyana abantu mu ijuru yo nkosora ako kantu nundi nkurikiye ako kantu gahinda abyumve yego idini naho tujya gukorera imirimo yo kubaka ubwami bw'Imana muri twebwe ariko nta nzira nta dini na rimwe rifite inzira igeze umuntu mu ijuru ikinyira ngo yacyumvise nta cyumvise icyo iryo ari ryo cyose Kristo niwe nzira n'ukuri n'iki n'ubugingo ahubwo naho abantu bahurira ubundi bemera kimwe bakunda kimwe bibwira kimwe bifuza gukwana urugendo bagenda ariko ni Kristo nzira n'ukuri n'ubugingo hanyuma rero cya kabiri yego iki kintu cy'abadamu jyewe ndakigaruka ubona nakivuzeho kenshi nubwo abantu bashobora kutabyumva harakunta abantu batumva ibintu muri bo ugasanga ibintu byakumva impinduka ntibabyumva yanze ko abantu baza gusengera abadamu ngo baba kuki se bari abarimu n'ubundi kandi yarangiza akajya mu matora ayobowe n'abagore n'ubundi ibi ni hahandi umuntu arwana akarwana akagera ubwo buri cyo arwana nacyo agafata ibintu bitari byo yewe nkubwiza ukuri bantuka bambwira nabi ngenda bishyigikiye ahubwo baratinze kubikora baratinze kuko abari abadamu bagarukira ku bwarimu bakarekera aho ngaho by'ukuri twemeranywe ko iyo baguhaye inshingano bakongera n'umushahara kuki mva batsikamirwa batahabwa n'ubwo burenganzira ko nabo bashoboye rero kumbira ngo Pawulo yandikiye Timoteyo ngo mu episkopa w'umuntu w'umugabo w'umugore umwe n'iki ariko amenye neza ko muri Kristo Yesu nta mugore bose twarahamagawe turabagabo bo guhamya no gukorera Imana mu buryo bukwiriye rero nkumva ko ahubwo iki cyemezo ahubwo giye nkirindije amatsiko kandi banyishimiye ndakishimije na ku ijana yego mushumba tukiri ku aho ku itorero rya kera leta yireferaga ku itorero rya kera aho ubu ngubu itorero ry'umunsi rikaba rigendera kuri polisi ya leta buriya rero nkamubwira ikintu kimwe niwe ishinga imyumvire niwe nivugire y'abantu nk'ubu nk'urugero ntituri batatu hano yego kandi mu mwiza ukuri ntimumbeshye turimo turaganira abantu badukurikira ntabwo ufite ibara ukunda fundiri umuhondo aho urambwira iryo akunda agiye mbasubize nanjye waho nase tuganire ngiye byaterwa oya ibara ukunda wumva wakwifuza kubona mu nzu risize mu nzu kwa kumenyera kwa mu bati ko babigoye se ariko akenshi ngiye nkunda kubona nk'umuntu wambaye imyenda y'ubururu y'umukara byewe muri macyo ukunda umukara nkunda kubona umuntu wambaye ibintu by'umukara ngo no mu cyumba cyo batera nk'umukara ko yumva uguwe neza natera mirange ryo mukara umva ko ntituri kumwe noneho ngiye rero ntakubeshye buri rero ngiye nkunda karange ka Brussels cyaka green noneho tukumvikana yego badushyize mu cyumba kimwe dushyire nk'amarange byagenda bite byagorana ubwo bwati genda shyiramo umutuku
Yenda shiramo green cyangwa cyangwa ntuze bracelet. Yego. Urumva cyane bako cyane cyane je ni green niyo mbashaka cyane. Urumva iyo cyumba twakiraramo gute. Tugiye kugura amashuruka ntitwatongana. Icyo gihe rero ukurusha imbaraga niwe ufata iki? Aha ni. Ubwo turi kumwe murumva ari giri butange menshi. Ninde washiramo iryo ashaka? Ni watanze menshi. So niko rone ibitekerezo muri comment bivuga umuntu afite uko yumva ibintu nuko akunda ibintu nuko akunda ikibwo ari umuntu muzima nawe utatsimbarara nafata irangi ry'umutuku uvuze ngafata iry'umukara uvuze hari vanga n'irindi bikabya rindi baratutazi twembe iyo tuko umukara we ntiwagiyemo nubwo umukara wanjye ntugaragara umweru wawe ntugaragara nako umutuku we ntugaragara umukara ntugaragara nange green yanjye ntigize gute ariko twakoze irindi bara runaka cyo gihe ukabuti nibura ntacyo ariko yumvise so ro miyoborere avuga ati se itororebera ku bantu reka mabwiza ukuri nge sindimo ndeba kwitorero hanubwo ndeba ngo biganye leta ndimo ndareba kugutsikamirwa kw'abantu umuntu ntakurusha amashuri ntakurusha ubushobozi ugeze ku bwarimu bafungiye aho ngaho ndetse unabwiriza mu muhamagaro kumwe ugarukiye abwirije bendetse bashumba ugarukiyeho urumva icyo gihe usiye kuba nagarutse kuri ya ya revo yarariho kubera ko ya revo yarariho ariko hari n'ikindi kintu kigiye kumubaho n'iki ni ukuvuga ngo n'ubushobozi bw'akantu mu ntoki nta amafaranga yinjira abo bantu kubakura mu gutsikamirwa naho bakagira ukuntu babaho bihindutse icyaha ahindi cyaba bavuga ngo bibira ngo nagaragaza ngo umugore ari umushumba ese kibazo njye nibaza uvuga gutyo uzasanga yagiye mu itorero rishimbwe n'umushumba kubwiriza n'umugore kubwirizayo ko kibigeze muri ADPR bikaba icyaha kandi arimo n'abagore benshi muri ADPR bagiye bidekara ko atazigera bamo bashumba bakanirukana bakanavamo uburenganzira bwe nabwiye ko biterwa n'icyo umuntu ahise amakuru kandi ushinga yaho mateorero icyo ni ibintu biraho mu isi rega barankubwire buriya nta na rimwe uzigera ubwira abantu ibintu ngo babyemere uko bishaka bazabigiraho comment ariko njye mbona ku ruhande rumwe ahubwo bari baratinze kubasengera no kubagira abapasiteri no kubagira abashumba yego me muna representa kibazo kiri hehe nta kibazo kirimo abantu ubundi umuntu uhagarariye itorero ku isi mu kubwira se uhagarariye twabanyamwuka n'umwuka wera ko Yesu yaravuze ngo nzohereza umwuka banangwe ibihe byose nuwo wana natwe bareka basengere nta cyaha kirimo abantu bari kubikritika ngo biremereze birakwiriye naho muri comment izo bazavuga n'ibindi Pastor hari umwe wa mama bavuga butumwa bari muri ADPR ndetse tujya tubona no kudututi twandi madini yagiye kubwirizayo agiye kuri social media we aridekarara avuga ko adashobora kwemera kwimikwa muri ADPR ubwo ari idini ryamureze ndetse byanamubyaye mu gakiza nkibaza ngo kuki ushobora kuba unaniranye cyangwa kuki ushobora kumva ko iwanyu utafata inshingano mu rugo zo kuba wawe ninde ko ntakunda ashaka kumuvuga mu izina ngesha kumubwira mu izina mu masharirene ari niyo mahitamo ye kandi amahitamo ye niyo yumvise ariye mubereye muri restaurant ntago urya ibintu byose bihari uhitamo ibyo wumva ushaka barakubwira ngo hari akawunga hari umuceri hari dodo hari imboga hari ibijumba hari ifiriti hari n'igi urafata iki tugiye uyu mwana ari wabarya ibyo ababyeyi bamuhaye oya hari giye bagita none bagushyira icyo gihe ni abandi bagabura mu ngo bashyize ku meza se warya ibyo bashyize cyangwa urya ibyo wumva ushaka je ntekereza ko mama Charlene ni amahitamo ye kandi ntitugashoye kurwana n'amahitamo y'umuntu ubundi amahitamo y'umuntu afite ibintu bibiri akugeza ku cyo ushaka cyaka guteza abantu ariko yuzi icyo ushoboye ugira ku cyo ushaka so ni amahitamo ye ndimo ndagenda ngana ku musozi w'ikiganiro cyacu hari byinshi bimaze iminsi bivugwa kuri Mutesi ndetse na Pastor Claude ivuga ko babaye abapagani batagikorera Imana ariko nkibaza ngo ese kuba Mutesi avuga muri social media cyangwa kuba iyi wenda kuri social media rero mu mama uhagaragara cyane w'umuvuga butumwa nibyo bigaragaza ko uyu mama ashobora kuba ari umupagani Pastor yesuwe ngere bari ijambo rero buriya ijambo kwita umuntu umupagani yego ndaryanga cyane je ndaryanga ntago ndikunda yego ni ugutukana no kurengera ubundi umupagani ni umuntu utarabatijwe utazi Yesu gusa
none ikibazo ni iki ikibazo nuko birwa bamwihaye ngo numupagani ngo ntakijijwe icyo nemera cyo nta muntu ushobora twese ko turi muri yisi ntidushobora gukizwa ku rugero rungana na Kristo waducunguye ariko nzi ko ari abakozi b'Imana nge nta bindi mbandeba impamvu bari muri social media yahindutse showbiz showbiz baravuga entertainment bibereyemo no kwigisha ibyo ntibikuraho bari kugenza neza ko hari imirimo ra ikibazo ntitukareba ibintu ako kanya twagomye no guhera hasi gene ntekeza ko Mutesi yakoreye Imana kandi agikorera Imana ariko ibintu biri kumubaho ni rwo rugamba rwe none katarara ubusa katirirwa ubusa katarwana na bamukeba n'abandi bose urugamba rwe ni ruriye nkuko Korode afite urwo nkuko nange ifite urwanjye so rero mu rwego rwa Pasteur Mutesi njyewe mpamya neza ko mutima wanjye ni rwo rugamba rwe arimo agira gute arwana noneho arurwana ari umuntu uzwi n'abantu benshi ntabwo ari bujye kurwanira mu mudugudu cyangwa muri karitsiye kandi baramumenyeye kuri social media mu rwego rwo hejuru bivuze ngo n'ubundi ibye bizarwanirwa hehe kuri social media ariko ni rwo rugamba rwe kandi agomba kurwana karutsinda Pastor y'umumama benshi bakomeza kumutera amabuye bavuga ko ibyari nk'inyigisho yajyaga yigisha ubu tatizigisha ahubwo yaje mu matiku ariko nkibaza ngo abantu bamenya ryari ko umuntu atakikorera Imana ubundi nta muntu wagombye kubimenya urugero rwo gukorera Imana ruzwi n'Imana se gukorera Imana no guhagarara mu rusengero ukavuga Skwana wakorera n'Imana mutana bareba hariya ikindi kintu kiriho ntabwo urugero rw'umuntu akorera mu Imana rwamenywa n'umuntu ruzwi nawe n'Imana bari ngo bakorera aho Imana sibyo ari impamvu ngero ruhande rumwe kuba mu Pasteur Mutesi bamutera amabuye rimwe ndabumva ndanakonda nabumva ijana ku ijana ko nicyo kibuga ariho ariko imbaraga z'abakurwanya n'ubwishyigo bakurwanya bigaragaza imbaraga ufite muri wowe tugomba kukuvugaho ntakunda yego abenshi bakritika ko kuri social media cyangwa ku mbuga nkoranyambaga nta muntu mubare bano mu magati y'amashereni na Mutesi ugikorera Imana urimo ariko nkibaza ngo ese aba mama ko tubona bagiye mu nsengero nyinshi kubwiriza ko tubona bari mu bikorwa byo kujya gufasha byinshi ko tubona hari ibikorwa bagenda bakora byinshi kwiyegereza aba mama bagenzi babo bababaye bakabaganiriza bakaboka imitima nkibaza ngo kugira ngo aba mama barekere kuvuga kuri social media ndetse barekere no kubatera amabuye bazakora iki pastor kubareka kubatera amabuye rero no kubareka kujya mu muhamagaro kuvuga amabuye niba yongera nta kibazo mbona aho bakomeze bakore none se igihe bavugiye ko batacogoye kubikora yego niko kumva gushaka kubwira buriya buriya kenshi ikikubwira ko ibyo urimo ari Imana yabigushyizemo no kugira abantu babirwanya ariko warangiza ukumva ntucitse iki intege ugakomeza ugakora sibyo yego kero ndabashyigikiye ndabyumva buriya ikintu kimwe njya mbyibuka tujya ku social media ngo yangu ibyo bintu mubireke ngo ntibishaka niki ndamaze kumenya neza ko abantu benshi bifuza kukubona wakenye washonje wambaye ubusa umeze nabi niwe mwuka w'ishyari w'abantu bajya bazana rero uko umuntu arushaho kugira imbaraga zo kuvuga ibintu yego ni naka abantu bagomba kumutera amabuye ariko bamutera amabuye we ntacogora akomeza agakora kandi vienda akagera ku ntego ye kandi ikindi abantu bibeshye babwira impamvu nimvuza akantu wenda ngira ngo ntimuza kumva kandi hari ibintu tumvise na audience itabyumva vuze kuza batera mu kintu nshatse gusobanura ni ukuvuga ngo uko murushaho kubavuga nabi niko murushaho kubongerera abakunzi ntago mubizi buriye kuko uzavuga ibyo abantu bajye kureba koko ibyo bavugwa ni ukuri asange bya bindi si ukuri aho wamutumye yagiyeyo icyo yakoze yagiyeyo hari ibyo yahinduye noneho ya migezi yazaga iwawe iyobokere hahandi ko igihe cyose umuntu akuvuga bakwamamaza Karibuni na wanga wonsoreza ikiganiro cyanjye ngane ku musozo w'ikiganiro ariko mbere yuko nsoza ni inama by'umwihariko ushobora gusoza uha
abashumba muri rusange reka mvuge abashumba burase muvunyi nti ari kumbaza burarangije ra muvunyi aho ngo ndumva ariyo kote yayo matwashaje njewe kuri byukuri mureke twubahe ko umuntu aba yakoze Paul yaravuze ngo icyo mfa nuko Kristo yamamazwa haba mukuri ha mu buryarya ha bikintu ko yamamazwa so rero nagira nkomeza abashiki banje nabandi bene data nabandi bose ari guterwa amabuye burya ntiwaterwa amabuye uri mu gitanda ere kujyaho garagara naho intambara igomba kubera ukorera mu rusengero zibera mu rusengero ukora kuri social media zibera he kuri social media kandi ya witwaye neza gusa mu nyumve harakano kamwe nga ya pasteur mutese nuko akunda gukoresha audio asubiza abantu konyine niho kantu kajya kambabaza mu buzima ejo bundi yateje ikibazo ariko simbizaho cyane eh ariko kuko njye muri iminsi ndi gutinya niba karakano ko kuvuga kuri audio ariko nabyo iyo ngeze aho ndamugarukira umubabaro watuma umuntu avuga ikintu cyose ariko unyemereye nakubaza akabazo kamwe unyemereye mpamvu ntari butse nkaho ntakana cyangwa sinanemere byose ngahera hagati aho ngaho ntabwo gikangwa neza kandi kabaye nk'inshuro nkazingaho nk'eshatu zirarenga no kuvuga ngo kakaba ikindi kibazo ariko nabwo wasanga ariyo mpamvu ariko burya umuntu ubabaye burya ntabwo wa kugira ngo ansubize nkaho nyine ansubije nk'umukozi w'Imana ahubwo ansubiza ashobora kwasubizanya uburakari butari ngombwa buriya rero mpamvu mugarukira uruhande rumwe iyo umuntu akwandikiye akohereje audio akubwiye abakeneye ngo umusubize kwiye sikurodi none se hari ubwo ari bayishimira hanze cyangwa aho ntibaganire urufite bishatse gusobanura uko ni uguprovoka umuntu yamuprovoka unyandikiye sms nanjye mwandikire sms imaye audio ngo audio urumva rero umuntu nawe mbere y'uko aba pasiteri mbere y'uko aba uwo ari we nawe ni umuntu ntabwo wajombagura gutya mu munsi yagoshatuwata noneho bikanagora iyo noneho abakristo bakamushyikira bagiye bajombagura goshatuwate uyu muntu akwandikiye kuri uhaye kuri voice note nawe umusubiza kuri voice note yawe yego reka nshimire abantu babwiye ko ari naho dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nubwo kirangiye kare ariko buriya ubutaha kizakomeza ngo ngere nubwo namugayeho gake ariko ngero nkamugarukira ukamugarukira kuko bamwohereje se voice note mutuka yego nabasubiza kuri voice kandi bati toka shitani cyangwa kirimo n'ikindi ariko ntabwo yavuze shitani yavuze iki yavuze inzoka yavuze inzoka bibiliya yasobanuye ntabwo twe twize turayanye batuye bibiliya n'ubundi yego ifata inzoka ikagereranya na shitani n'ubundi yego bavuze ati wa nzoka we nawe uzaba ukivume kandi yashutse Eva na Adamu mu murede byose ni bimwe rero yego kuko z'Imana bose pasa turagushimiye kandi Imana iguhe umugisha inagukomereze amaboko inagukomereze umurimo nawe twumvise uzajya mu butumwa uzajya kubwiriza ubutumwa Imana izajyane nawe kandi igarukane nawe amahoro byari ibitekerezo byanjye hari abantu ngo byarakaje hari n'abatabyishimiye oya kurakara ubundi ntabwo nabuze umuntu kwishima asaza umuntu kurakara byari ibitekerezo byanjye kandi ukomerekeje akomeza akomereka uwo tubabaje yambabare uwo dukomerekeje yatubabare ariko ukomerekeje yishakire n'umuti yego n'uyu wabaje yashaka ko yibabare byari ibitekerezo nawe yafata agatekereza ibindi ku ruhande rwe ariko cya mbere ni ukubahana kwizerana no guhana agaciro yego reka nshimire mwese twabanye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nsoze pastor adusengera ubundi tuzikiganiro Imana ibahe umugisha mugenda amahoro mu izina rya Yesu amen, amen.